Bene data namwe bashiki banje bakundwa bahamagariwe kubabera reka basoze babwira ngo ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wanjye Yesu Kristo bibane namwe mwese. Amen. Ndashima Imana yanjye yemeye yuko ngaruka ahangaha muri bari pastor ntabwo gushyitsa ahangaha mu by'ukuri yigeze mbabwiriza inshuro zirenze ebyiri inshuro zitandukanye gusa ariko uko bigaragara benshi mu bari banzi ahari bashobora kuba batanihara ariko Imana ishimwe ko mufite abantu tunaziranye no mu mazina atari ukuvuga ngo no kwishusho gusa. Ni byiza cyane rero ndashimira Imana ko nazanye kandi sinabigenyene ndi kumwe n'abashyitsi n'itsinda dukorana umurimo wo kuririmba nanjye nkabwiriza turanaririmba. Ahangaha mwabonye abasore baba yendereye bacuranga bafite ibicurangisho turabikoresha nk'uko umunyazaburi yavuze ngo ibifite imirya byose bihimbaza uhoraho byose turabikoresha. Byakoze umunsi twanze kuzana ingoma kugira ngo tutateza ikibazo ahangaha tudateza umutekano mukeya ariko handi tujya tuzikoresha bajya badukurikira ku mbuga za YouTube mushobora kuba mujya mubibona. Hariya turi kumwe na Aime ni umuririmbyi w'umukorari yitwa Wevuho i Remera afite gitari acoustic, ari kumwe na Robin nawe aririmba muri korari Wevuho i Remera acuranga gitari bass hari. Inyuma ye turi kumwe na Elise kuri piano na Intime kuri piano, turi kumwe na James ni producer uri musoro ufite machine computer niwo dukorera indirimbo akorera amakorari atandukanye ahari amakorari muramuzi. Ari kumwe na mukuru we Pascal no mu ufata amashusho na Olivier bafata amashusho yo bajya badukorera ama video. Ndi kumwe kandi n'abakobwa turirimbana hariya turi kumwe na Ana wahindukira gato gasubiza agapepero urangwa ararimba muri korari Wevuho. Ari kumwe na Bonnet inyuma ye nawe muri korari abayizi Iremera na pepero itorero. Hagati turi kumwe na Dorcas aririmba muri korari Jubilant. Turi kumwe kandi n'umukobwa wanjye Sonia ari hariya nawe pepera na Dorcas na pepero itorero. Ngabo twazanye rero twaje kubagendera umunsi wa none twishimiye kubana namwe. Uyu munsi rero korari Bisonga shimishijwe n'indirimbo zanyu kandi n'indirimbo ivuga iby'urugamba ruheruka ruri hagati ya Kristo na Satani. Nibyo nanjye naje kubabwira mu minota dufite muri aka kanya. Ndashaka kubabwira uko ruzarangira. Ni mu butumwa buboneka mu gitabo cy'Ibyahishuwe igice cya 22 umurongo wa 12 kugeza ku murongo wa 20 turasoma. Dore ndaza vuba uzanyungura kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ndi Alpha na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiriro n'iherezo. Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. Hanze hazavuga n'abarozi n'abasambanyi n'abica n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akagenza atera akabikora. Yewe Yesu ni marayika guhamiriza mwebwe ibyo ubw'amatora. N'igihe gishyitsi cya Dawidi n'umuzukuruza we kandi n'igihe nyenyeri yaka mu rututu. Umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi uwumva nahamagare ati ngwino, kandi ufite inyota naza, ushaka ajyana amazi y'ubugingo ubuntu. Uwumva wese amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ndamuhamiriza nti nihagira umuntu uzongera kuri yo Imana izamwongeraho ibyago byanditswe muri iki gitabo. Kandi nihagira umuntu ukura ku magambo y'igitabo cy'ubuhanuzi Imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no kuba rwa rurembo byanditswe muri iki gitabo. Uwo hamiko aravuga ati ndaza vuba. Amen. Ngwino Mwami Yesu, ubuntu bw'Umwami Yesu ubane namwe mwese. Amen. Reka imitwe yose nabiri cyane twongere twamaze. Uwera Mana y'ukuri Mwami wacu, iyi saha irageze kugira ngo usobanure amagambo y'ubuhanuzi. Nta kuvuga icyo ushaka kumvuga kandi uha abana bawe kumva icyo ushaka ko bamenya kuri aya mama mu izina rya Yesu. Abana b'Imana twese tuvuge ngo amen.
dore ndaza vuba, niko ubutumwa nahawe buvuga ngo uyu munsi wa none. Aha ngaha aya magambo yavuzwe na Yohana umuhishuzi, yanditswe na Yohana umuhishuzi ku kirwa Patmos. Murabizi amateka ye, aho yari afungiwe, aho guhamya Yesu. Yari yarafunzwe n'umwami w'abami witwaga Domisiyano, amuziza yuko atamuramyaga, yigishaga undi mwami witwaga Yesu Kristo, kandi abaroma bari barazanye icyo bitaga kuramya umwami, icyo bitaga culte de l'empereur mu Gifaransa. Kuramya umwami Domisiyano, we yigishaga ko ukwiriye kuramya umwami Yesu Kristo wo mu ijuru. Baramufunze, babanje kumutwika, amateka murayazi, nyuma bamwohera kuri kiriya kirwa cya Patmos giherereye mu nyanja bita Ege, ku nkengero z'igihugu cya Turukiya y'iki gihe. Yohana ari umupasitori w'umusaza wayoboraga amatorero yo muri Aziya ntoya, cyangwa se Aziya Minor, cyangwa se Asia Minor, ni ukuvuga mu gihugu cya Turukiya y'iki gihe. Icyicaro cy'intara nk'uko twavuga intara y'Abibare cyari kiri muri Efeso. Hakaba n'andi matorero mu yindi mijyi itandukanye, Simuruna, Perugamo, Tuatira, Sarudi, Philadelphia, irindi nibagiwe niri Laodikia, sinzi niba hari irindi nibagiwe. N'amatorero agera kuri 7 mu mijyi 7. Ni nko kuvuga itorero rya Rwamagana, itorero rya Gicumbi, itorero rya Musanze, itorero rya Muhanga, gutyo yasaga naho akoze uruziga gutyo. Yohana rero arafunzwe hariya, yari afite ikibazo gikomeye cyane, yicishwe n'irungu rikomeye cyane, nacyo bashakaga. Yabajije Yesu igihe kimwe ati, Yesu, wavuze yuko tutazarangiza imijyi yose ya Isirayeli utaragaruka, none dore bagenzi banjye bose barashize, nigege nyine usigaye wo kubara inkuru. Mbese Yesu uzaza cyangwa se wahinduye gahunda? Nuko Yesu amubwira ibintu byinshi cyane. Ubutumwa bwose bwarebaga Yohana n'itorero ryo ku gihe cye, nari amatorero yagombaga yayoboraga kiriya gihe, kandi ubutumwa bureba itorero rya Kristo ry'ibihe byose natwe turimo. Nuko aratangira aramubwira ati, umva Yohana, humura rwose, nzaza kandi ni vuba. Ati, dore ndaza vuba. Kuza kwa Yesu, mu by'ukuri Yesu mu kuvuga kuriya yashakaga kwerekana yuko nta gahunda afite yo gutinda. Yesu nta mugambi yari afite wo gukererwa kuba yagaruka, ahubwo ikibazo kiri ku ruhande rw'abantu, ikibazo kiri ku bantu yagombaga kuza gushaka. Ati, ndaza vuba. Byari bimeze nka kwa kundi bijya biba mu bukwe, ahari mujya mu bukwe, ari nko mu muhango wo gusaba, nkahagera bakababwira ngo umugeni ntaritegura, mube muretse. Ibyo bintu murabizi sabo, ntibijya bibaho kenshi cyane, bakabagumisha aho ngaho. Ni gake muzajya gusaba umugeni ngo bahite babareka muhite mwinjira ako kanya, bahite babaha ikaze. Mubanza gutegereza ngo umugeni aracyitunganya, ahari ngo umugeni aracyari muri salo n'abakobwa bamwambariye. Niko bikunze kugenda. Nicyo kibazo Yesu afite uyu munsi. Impamvu ataragaruka ni ukubera yuko umugeni we, umukobwa yarambagije. Itorero rya Kristo riracyari mu myiteguro, ntirijya riyirangiza. Ati, dore ndaza vuba kandi nzanye ingororano. Icyo niryo sezerano yahaye Yohana. Ati, ndaza vuba nzanye ingororano, ngo ngororere umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yagenda ateyemo, n'ibyo yakoze. Nshuti zanjye, ndagira ngo babwire yuko twahawe agakiza ku buntu. Agakiza ni ubuntu, ariko ingororano ni ibikorwa. Ingororano ni imirimo. Ntabwo tuzagororerwa ku busa, kuko Yesu arabivuga ati, ndaza vuba nzanye ingororano, ngo ngororere umuntu ibikwiranye n'ibyo yakoze. Nuko arangije mu kuvuga ayo magambo, arangije ati, nijye Alpha na Omega, itangiriro n'iherezo, uwa mbere n'uw'imperuka. Mu kuvuga aya magambo rero, Yesu yashakaga kwerekana yuko ari we wabanjirije byose. Yesu niwe wabanjirije byose, niwe waremye ibintu byose byaremwe nawe. Ngo mbere na mbere hariho Jambo, kandi Jambo yahoranye n'Imana, kandi Jambo yari ikiyemye. Jambo yari Imana. Haleluya. Yesu rero yabayeho byose, mu itangiriro rya byose, kandi Yesu niwe utuma byose bibaho. Yesu niwe urwana, watumye umugambi w'agakiza ubaho, kubera ya ntambara ikomeye. Intambara yatangiye mu ijuru kera cyane, itangijwe n'umumarayika waho witwaga Lusiferi, waje guhinduka Satani, agahinduka umwanzi w'Imana. Yesu rero niwe warwanya iyo ntambara, yateguye umugambi w'agakiza kuva kera, kandi ni nawe uzawusoza. Haleluya. Agomba kugaruka rero, kuko aramutse atagarutse, uriya mugambi yateguye kuva kera ntabwo waba wuzuye. Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo, kandi banyure muri rwa rurembo, binjire muri rwa rurembo, banyure mu marembo, binjire muri rwa rurembo. Ni ukuvuga twese uko tungana abana b'Imana, twese dufite ibishura, dufite imico, ariko imico yacu yahindanijwe n'icyaha. Kubw'ibyo rero ntabwo tugomba kwinjira mu ijuru dufite imico imeze nk'iyo ngiyo. Tugomba kugenda twambaye amakanzu meza,
amakanzu tugomba kwambara ni amakanzu yo gukiranuka kwa Kristo. Haleluya. Ni ugukiranuka aha umunyabyaha atarabikwiriye. Tugomba kugenda rero twambaye neza ayo makanzu yacu kugira ngo tuyambare ameze neza. Tugomba kuyameshesha, tugomba kujyana aho bahanagura imyenda cyangwa se aho bamesa imyenda. Aho tuzayameshesha ni hehe? Ni mu maraso ya Kristo. Ngo ni amakanzu yimitse mu maraso ya Kristo. Ibi se byo bishatse kuvuga iki? Kwinika ibishura mu maraso ya Kristo bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo ni ukuzirikana igitambo gikomeye Yesu Kristo yatanze ku musaraba i Kalvari kugira ngo aducungure akamena amaraso ye. Ibyo ni byo bivuze kwinika amakanzu yacu mu maraso ya Kristo. Ngo hanze amaze kuvuga ibyo ngibyo, abo ngabo rero bafite amakanzu ameze atyo bazahabwa uburenganzira ku giti cy'ubugingo. Mu yandi magambo, bazahabwa uburenganzira bwo kuzabaho by'iteka ryose, hehe no gupfa, bazambuka kudapfa. Ikindi kandi ngo bazinjira muri rwa rurembo. Mu yandi magambo, bazatura muri Yerusalemu nshya izamanuka ivuye mu ijuru ku Mana ikazaza hano ku isi. Abo nibo bazemererwa gutura aho ngaho muri uwo mujyi. Abo nibo bazahabwa icyangombwa cy'ubutaka. Abo ngabo nibo bazahabwa icyangombwa cyo gutura. Utameze gutyo udafite iyo kanzu, nta cyangombwa cy'ubutaka uzabona cyo gutura muri uwo mujyi, bazakumenesha rwose. Yesu arangije kuvuga ibyo aravuga ati hanze hazaba imbwa n'abarozi. Amaze kubera ko afite ububasha bukomeye cyane, ati hanze hazaba imbwa n'abakene, imbwa n'abarozi. Ejo bundi nahoze nitegereza mu minsi yashize, uyu munsi ku isabato ishize ku itariki ya 11 z'ukwa 9, isi yose cyangwa se ibihugu bikomeye birangajwe imbere na Leta Zunze Ubumwe za Amerika byazirikanaga byijihije isabukuru y'itariki ya 11 z'ukwa 9. Bazirikana cya gihe ibyihebe byayobyaga indege enye muri Amerika, indege zigera kuri enye zikagonga imiturirwa yo mu mujyi wa New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, igahitana abantu bagera ku 3,000 byose, basatira 3,000. Byari bikomeye cyane kuko isi yahuye n'inkuru itunguranye cyane kandi babaje, iteye ubwoba, aho abantu bapfaga mu gihugu cy'igihangange nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abanditsi b'ikinyamakuru cyitwa The Time, niba nibuka neza, baravuze ngo abapolisi barimo babwira abantu, bababwira ati muhunga. Abantu barimo basohoka, bamwe barimo binaga bakindaga hasi, abandi barimo baturikanwa n'ibintu byaturikaga muri izo nzu, hanyuma bagashira. Ababashije kurokoka basohotse, abapolisi bakababwira bati ntimurebe inyuma. Ntimwandikira amagambo yanditse muri Bibiliya ati ntimurebe inyuma. Nshuti zanjye, ndagira ngo babwire yuko namwe bidatinze Kristo agiye kugaruka. Nta mwanya wo kureba inyuma, ahubwo dukwiriye gutumbira umusaraba, dukwiriye kureba imbere. Nuko muri iyi minsi rero Amerika yagiye kurangiza iriya ntambara y'iterabwoba yo muri Afghanistan. Ni amakuru n'ubu uyu munsi akigezweho. Ijya gucyura abantu babo mu gihe abatalibani, umutwe w'abatalibani ni ukuvuga ngo ni abigishwa ba mura bariya abayobozi bo muri Isilamu babo muri Afghanistan. Uwa mbere wabashinze yitwaga Mura Omar. Abatalibani barimo basatira bashaka gufata umurwa mukuru Kabul. Amerika ikura akayo karenge, ariko nyuma iza kohereza ingabo zo gucyura abantu babo, ndetse n'ibihugu by'i Burayi bijya gucyura abantu babo bibatwara. Inkuru yambabaje cyane na n'ubu iva mu bitekerezo byanjye, mwarayitegereje namwe, ukabona ukuntu abaturage b'Abanyaafghanistan babyiganira kujya ku kibuga cy'indege n'abana n'abagore babo n'abana babo bose bashaka guhunga kugira ngo bave muri icyo gihugu. Mwabonye uburyo bamwe bagerageza kurira indege bakitendeka ku ibaba ry'indege kugira ngo babashe guhunga. Mwarabibonye, byari bibabaje cyane. Bamwe bakagerageza kwitambika indege mu nzira. Hariya nahaboneye isomo ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi. Ntabwo bo bari bemerewe kugenda nyine, ntabwo bari mu bashakwaga, bari bagiye kujyanwa. Nguko uko bizatugendekera nshuti zanjye, Yesu agiye kugaruka afite abantu be, afite abantu bambaye neza, afite abantu bambaye amakamba yimitswe mu maraso ye, azaza aje kujyana. Abo ni bazajya ngo hanze, abandi bazasigara hanze hazasigara ngo imbwa n'abarozi. Imbwa se nizi. Paulo yandikiye itorero ry'i Filipi, hari ni mu gice cya 3 mu Rwanda kwandikiye itorero ry'i Filipi, igice cya 3 umurongo wa 2 avuga ngo mwirinde za mbwa. Aha yashakaga kuvuga abigisha b'ibinyoma, abigisha inyigisho zidakwiriye, inyigisho zanduye, n'abantu bafite imico yanduye. Abangabo na Petero yabavuzeho mu Rwanda rwa 2 mu gice cya 2 umurongo wa 21 na 22 aravuga ngo ibyabo bimeze nka wa mugani ngo imbwa yasubiye ku birutsi, ngo kandi ingurube yuhagiwe irangije isubira kwivuguta mu rugomo. Mu yandi magambo, imbwa ni abantu bamenya ukuri bakakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo, barangiza bakabatizwa, barangiza bakazasubira inyuma. Na mu itorero turababona abantu nk'abo ngabo
babonye ibihe bihindutse gatoya bakava mu itorero bakadusigirira bakigira mu zindi gahunda ngo hanze hazaba imbwa n'abarozi. Abarozi se ni bande? Ku gihe cya Pawulo ndetse no ku gihe cya Yohana habagamo abantu bakunda gukora ubumaji. Muribuka ku gihe cy'intumwa umukonikoni witwaga Simoni, wa wundi waje kugura ububasha cyangwa se ubushobozi bwari mu ntumwa, Petero akamubwira ngo pfana ifeza zawe. Niko byari bimeze. Abo rero Yesu yavuze ko bazaba hanze ntibashobora kuzagera mu ijuru. Abo bamajisi cyangwa se abarozi bavugwa n'uyu munsi barahari bakora ibitangaza, no mu madini turababona, mu matorero y'iki gihe hari abantu bakora ibitangaza bakanabikora no mu izina rya Yesu. Bariya bose hanze, kuko biri ibitangaza byinshi cyane. Ntabwo ibitangaza bivuze ukuri, kuko ibitangaza mu by'ukuri udakora ibitangaza uje n'ijambo ry'Imana mu by'ukuri, oya rwose ibyo bitangaza ntabwo biva kuri Yesu, biva kuri Satani, kuko na Satani abasha kubikora. Abo abarozi kandi ni abantu bacuruza ibiyobyabwenge cyangwa se bagaburira abantu ibiyobyabwenge, ibintu bituma bata umutwe, ibitekerezo byabo ntibigende neza. Abantu bagurisha abandi inzoga, no mu itorero rya Kristo cyababaje barahari bagurira abandi inzoga, ibitekerezo byabo bikava ku murongo. Abo ngabo ni abarozi. Mu izina rya Yesu ndabivuga uyu munsi none mu mbaraga, kuko yantumye uyu munsi kugira ngo babwire yuko abo bose bazaba hanze. Ngo hanze hazaba ingabo n'abarozi, ngo n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo. Kuki abasambanyi bazaba hamwe n'abicanyi? Ese gusambana ni bibi? Ese Imana yanga ko abantu banezerwa, ko abantu bishimana igihe abantu bakundanye? Oya, Imana ntabwo yanga ko abantu bishimana, ntabwo Imana yanga ko abantu banezerwa rwose, ahubwo icyo yanga gusa nuko abantu babikora batabikoze muri gahunda. Iyo umuntu aryamanye n'umuntu batasezeranye, badafitanye amasezerano yo kubana karamata, mu by'ukuri abamuhemukiye. Impamvu Bibiliya irwanya ubusambanyi nta kindi, ni ukubera yuko ubusambanyi butava ku mutima w'urukundo, ahubwo buva ku mutima wikunda. Iyo umuntu ashatse kuryamana n'umuntu badafitanye gahunda, mu yandi magambo aba yikunze, arashaka kwinezeza. Kandi urukundo ntabwo ruhindura mugenzi wawe igikoresho, kabone nubwo baba babyumvikanye. Umuntu ashobora kuvuga ngo iyo babyumvikanye se ikibazo kiri he? Oya, nta kumvikana. Mu gihe bumvikanye nta masezerano bagiranye, bivuze yuko mu by'ukuri bashatse kwinezeza. Buri wese arashaka kwinezeza, ntawe ukunze mugenzi we, kandi ufite urukundo yubaha itegeko ry'Imana. Hanze rero hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abandi basenga ibishushanyo. Uyu munsi wa none dushobora kuba tutabisenga nka kwa kundi ngo tereke igiti ari usenge, ariko turasenga bizinesi zacu, ibikorwa byacu turi gukora. Abantu babihimbiye rwose ibigirwamana, nta mwanya bafite wo kuza mu materaniro, nta mwanya bafite wo kuza muri gahunda z'Imana cyangwa se muri gahunda z'urusengero, bari mu kazi gusa. Umuntu wese ufashe ikintu akagihindura kikagezaho kimutwara uruhu n'uruhande, kikamutwara ibitekerezo, kikajya mu mwanya w'Imana, mu by'ukuri asenga ibishushanyo nawe hanze. Ngo arakomeza kandi nanone akavuga ati n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora. Njya nibuka inkuru y'umusore umwe, igihe kimwe nari ndi muri salon de coiffure, ubwo ndimo niyogoshesha, nari negeranye n'umuntu ku ruhande, undi mukiriya bari kumwogosha, nuko telefone ye irasona, arangije ahita aterura yitaba ngo aro ndi Rwamagana, kandi ubwo turi hehe? Turi Remera. Nuko amaze kuvuga ayo magambo, umukwaferi wamwogoshaga aramubwira ati ese kuki umubeshya? Naravuga ati wamubwiza ukuri ukamukira. Nguko abantu bameze muri iki gihe. Maze kumva ayo magambo yaravuze, nahise numva yuko mu by'ukuri yabigize umuco, kubera yuko mu by'ukuri niko bimeze nyine. Kubeshya byabaye ibintu bisanzwe, n'abantu twese niko tubigenza. Kuva ko kubeshya umwana nta kibazo, nutsinda mu ishuri n'uwa mbere nzakugurira iki n'iki, nzaguha impano iyi n'iyi, kandi ntubikore. Umuntu wese ukunda kubeshya akabikora, mu by'ukuri uwo nawe azaba hanze. Umunsi wa none dufite ibinyoma byo mu buryo butandukanye. Hari ibinyoma byera mu itorero, mu matorero cyangwa se mu madini, hari ibinyoma byera nko kubwiriza abantu yuko twaremewe kuzajya mu ijuru twese, ko abapfuye bazajya mu ijuru. Icyo ni ikinyoma, nubwo ari ikinyoma gikozwe mu buryo bwera. Cyangwa se kubwiriza abantu yuko umunsi watoranijwe w'ikiruhuko ari dimanche cyangwa se Sunday, umunsi wa mbere w'icyumweru. Icyo ni ikinyoma. Umuntu wese ukunda kubeshya akabikora azahera hanze rwose, bizaba bibabaje cyane. Ntabwo Yesu yanga ikinyoma cyo mu magambo gusa, ahubwo n'imibereho yishushanya nk'iya cya giti cy'umutini, umuntu akerekana uko atari rwose, izatuma abantu bahera hanze. Ndibuka igitekerezo kimwe, mfite inkuru nyinshi cyane nshaka kubabwira muri aka kanya. Umupasitori umwe muri Amerika ngo yari afite ikibazo gikomeye cyane. Yari afite itorero ribeshya, itorero rifite ingeso mbi. Nako baribaga, bari abacakara kera mu myaka y'ubucakara, abirabura bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nuko pasitori wabo bacakara arabareba ukuntu bibaga ngo inkoko za shebuja.
bakamwiba amatungo ye, kandi ari abakristo barakiriye Kristo. Ashaka kubavanamo ngo uwo muco, inkuru njya nkunda kuyivuga, nanjye nayumvanye umupasitoro umwe, perezida wa diviziyo ya Afurika y'Amajyepfo n'umunyazimbabwe, niyo numvanye iki gitekerezo numva kinkoza ahantu. Nuko ngo pasitoro wabo ashaka kubabwiriza, arangije umunsi umwe ari ku ruhimbi, arangije arababwira ati, bene data namwe bashiki banjye, muri iyi minsi nagize ibonekerwa, narazamuwe njyanwa mu ijuru. Nuko abo bizera bose bakunda gusakuza rero mu rusengero batera hejuru bati haleluya, pasitoro wacu yarabonekewe, tumwiyerekwa najyanwe mu ijuru. Bati pasitoro wacu yajyanwe mu ijuru, bakajya basubiramo bitera hejuru bati tubwire ibyo wabonye mu ijuru. Nuko ubwo nari ngeze mu ijuru, Imana yanyeretse ibintu bikomeye cyane. Yesu yaranyeretse, anyereka ibyo mu muriro utazima, mu muriro w'igihenomu. Tubwire ibyo wabonye mu muriro w'igihenomu pastor, bwiriza rwose, preach pastor. Nuko arangira ati nitegereje, nagiye kwitegereza, ngiye kubona umuntu wa muzungu uriya shobuja, uriya ubakoronije, ubamereye nabi cyane, mubona mu muriro w'igihenomu. Bati haleluya, aragashya rwose, ni umugome, agomba gushya mu muriro w'igihenomu. Nuko nditegereza nanone mu muriro w'igihenomu, mbona n'umugore we nyoko ujuriya, ubamerera nabi cyane, ubatuka buri gihe, ntabashimira imirimo mukoze, arimo arashya mu muriro w'igihenomu. Barishima cyane, abagore rwose barahaguruka barahimbaza bati haleluya, ibikundanye birajyana. Nuko ngiye kwitegereza, mbona na twana twashobuja, na tumwe dutoya cyane na turiya tutaratangira ishuri, mbona twose turimo turashya mu muriro w'igihenomu. Nuko baravuga bati haleluya, abana b'abagome ni abagome, bagomba kujyana n'ababyeyi babo, baragashya rwose mu muriro w'igihenomu. Imana irahora rwose, Imana ni nziza cyane rwose, ihora inzigo. Nuko amaze kubwiriza atari ku kintu cyantangaje, ubwo nitegerezaga mu muriro w'igihenomu, namwe mwese narabitegereje, mbona murimo gushya mu muriro w'igihenomu kubera inkoko zashoboje mwirirwa mwiba. Ubwo yari amaze kuvuga iby'inkoko, bose bahise baceceka, ya haleluya zirabura, za mina zirabura. Barangije hahaguruka umugore umwe w'intwari w'inkwakuzi, pastor subira ku butumwa bwiza, bwiriza ubutumwa bwiza, iby'inkoko byihorere. Ninde wabigutura? Hari abantu benshi badakunda ko tubwiriza iby'inkoko, mbese mwebwe mukunda ko iby'inkoko bivugwa, iby'amakosa abizera bakora, ibyo bizatuma tuba hanze rwose, ntabwo dukunda kubivuga rwose. Yegewe Yesu ntumye marayika wanjye guhamiriza mwebwe ibyo kubw'amatorero n'igihe gishyitsi cya Dawidi n'umwuzukuruza we, kandi ndi inyenyeri yaka mu ruturuturu. Yesu yashatse kwerekana yuko ari we Mesiya, kubera ko Dawidi ni umwami wa Isiraheli wahurije hamwe ubwami bwa Isiraheli. Mesiya rero yagombaga kuzaza akavuka mu rubyaro rwa Dawidi, kandi nanone akazahuriza hamwe ingoma, akagarura ingoma ya Isiraheli, niko batekerezaga. Yego ntiyabashije kuyihuza nanone, ariko yahuje isi yose. Haleluya, yimitse ubwami bukomeye cyane, kandi ubwami butazahanguka. Ati ndi inyenyeri yaka mu ruturuturu. Aya magambo Yohana yayakomoye, Yesu yavuga, yakomoye ku magambo yavuzwe n'umuhanuzi Balamu mwene Bewori, umuhanuzi wakomokaga mu gihugu cya Siriya, umuhanuzi w'umucanshuro watumwe na Baraki umwami w'Abamowabu kugira ngo ajye kumuvumira Abisiraheli, hanyuma aho kugira ngo asohora imivumo hagasohoka imigisha gusa. Mu gice cya 25 pastor nzikuru umusomyi unkosore neza, umurongo wa 17 aravuga ati ndamureba ariko subu, ndamwitegereza ariko ntandi bugufi. Inyenyeri zakomoka mu rubyaro rwa Yakobo. Haleluya, niyo nyenyeri yo mu ruturuturu rero Balamu yavugaga. Yesu nawe yasubiyemo ati nijye nyenyeri yaka mu ruturuturu. Umwuka n'umugeni barahamagara bati ngwino, kandi urumva nahamagara ati ngwino, kandi ufite inyota naze, ushaka jyane amazi y'ubugingo ku buntu. Ahangaha Yohana yavugaga iby'umwuka. Mwuka uvugwa ni mwuka w'itorero, mwuka wera muyobozi ukomeza itorero, niwe uduha imbaraga, niwe utubashisha gutsinda ibigeragezo, niwe utubashisha kwihangana muri ibi bihe bya covid, abantu bamerewe nabi, ubwo abantu bataye itorero bakajya mu zindi gahunda zitandukanye. Mwuka w'Imana niwe udukomeza. Arasubira Mariya magambo rero ati ngwino, ngwino kubera iki? Ahangaha cyari igisubizo cyari amagambo Yesu yavuze, ni igisubizo cya Yohana ku magambo natangiriyeho ku murongo wa 12 avuga ngo ndaza vuba. Mwuka w'Imana yifuza ko Yesu yaza vuba, kandi n'umugeni wa Kristo ari we torero nanone
yigisha ko Kristo akwiriye kugaruka. Yesu yatubwiye ko dukwiriye kujya dusenga twifuza ko ubwami bwe bwagaruka, ngo ubwami bwawe buze. Itorero rero umugeni wa Kristo nawe yifuza ko Kristo yagaruka, ngo kandi ufite inyota naze, ushaka ajyana amazi y'ubugingo ku buntu. Ndagira ngo babwire yuko umuntu wese ufite inyota, agakiza n'ubuntu, n'umuntu ku giti cye. Nta gakiza kishyira hamwe gahari, ntabwo agakiza ari ikintu cya rusange, ahubwo agakiza nako umuntu ku giti cye. Ni Imana yanjye, ni umwami wanjye Yesu Kristo, umwakira ku giti cyawe, tugahuza twese Imana yacu n'umwami wacu. Haleluya. Aha ngaha Yohana avuga kuri yari amagambo ngo ngwino. Yesu abimubwira yakurikizaga umuco wari uho kuri kiragiye mu bihugu by'Abarabu na hariya muri Palestina aho Yohana yakomokaga. Iki gihe abimubwiraga Yohana ari Burayi mu gihugu cya Turukiya, yuko iyo abantu babaga bari abantu bagiye gushaka ibicuruzwa mu mahanga, nk'amakamyo ajya Dar es Salaam ku cyangwa se Mombasa, akagenda ashoreranye. Muri icyo gihe rero bagendaga ku ngamiya zambukiranye, zo bita karavani mu ndimi z'amahanga. Iyo umuyobozi wa karavani, umutware wabo ubayoboye imbere, yageraga ahantu hari amazi mu butayu, kuko bagendaga urugendo rurerure mu butayu, kandi mu butayu ni ahantu haba inyota cyane, hadakunze kuboneka amazi. Akagira atya, bagendaga bahanye intera, akabona amazi mu butayu, cyangwa se akabona oasis mu ndimi z'amahanga, iriba cyangwa isoko mu butayu. Yahitaga agira ati ngwino amazi. Noneho yahamagara gutya, uri inyuma nanone hirya hariya y'urusengero nawe agahamagara ati ngwino. Bagahana iyo nkuru ngo ngwino, buri wese agahamagara, bakageza mu Giporoso. Iyo nkuru abantu bose uko bashoreranye bakagira agatima yuko imbere hari amazi, bagiye guhemburwa. Nshuti zanjye, umuntu wese wumvise iyi nkuru nziza akamenya yuko Yesu agira neza, agasogongera ku mazi y'ubugingo, ntabwo akwiriye kwihererana iyo nkuru. Buri wese agomba kuyihererekanya. Umuntu wese uzi ko Yesu Kristo agiye kugaruka agomba guhamagara abandi ati ngwino. Buri wese agahamagara, itorero ryose rigahamagarana. Uwumva wese amagambo y'ubu buhanuzi bw'iki gitabo, ndamuhamiriza ko nihagira umuntu uzongera kuri yo, Imana izamwongera ibyago byanditswe muri iki gitabo. Kandi nihagira umuntu ukura amagambo y'iki gitabo cy'ubu buhanuzi, Imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no kuwa rwa rurembo rwera byanditswe muri iki gitabo. Aha ngaha Yohana, Yesu arimo yihanangiriza abantu bashaka guhindura ijambo ry'Imana. Ku gihe cya Yohana, ku gihe cy'intumwa, umwe mu banyamateka b'Abayuda watubwiye uko ibintu byinshi byagenze, wari uhari ku gihe cya Yohana, waniboneye n'irimbuka rya Yerusalemu, witwa Flavius Josephus, umunyamateka w'Umuyuda. Atubwira ko kugeza kuri kiriya gihe ibitabo 22 byari byemewe muri Bibiliya y'Abayuda. Nta muntu n'umwe wigeze agira ikintu ahinduraho. Nta muntu kugeza kiriya gihe wigeze agira icyo ahindura ku butumwa bwari burimo. Ariko uyu munsi wa none turimo turabona abantu bagerageza kugira ibyo bahindura ku butumwa bwiza. Turimo turabona abantu bagerageza kugira ibyo bongeramo. Hari abantu bagerageza kugira ibyo bongeramo, no mu itorero ryacu turabafite, barimo gusobanura ubuhanuzi uko butari, bakagerageza gufata iki cyorezo cya corona COVID-19 ndetse n'inkingo ziri gutanga, bagashaka kubihwanisha n'ikimenyetso cy'inyamaswa. Buriya ni uburyo bwa Satani bwo kutuyobya kugira ngo n'ikimenyetso cy'inyamaswa nigitangwa ntituzamenye icyo ari cyo, tuzavuge ngo ni bya bindi niko byahoze, no kuri COVID niko byagenze. Tuzi ko ikimenyetso cy'inyamaswa ni umunsi w'icyumweru, ntabwo ntinya kubivuga, tukwiriye kubizirikana. Ntabwo ari urukingo rwa corona, ibyo rwose tubizirikane. Biriya ni ukongera ku ijambo ry'Imana. Umuntu wongera rero ku magambo y'iki gitabo y'ubu buhanuzi azagira ibyago bikomeye cyane, ngo azahura n'ibihano byanditswe muri iki gitabo. Kandi ntabwo azinjira muri rwa rurembo, mu yandi magambo ntazarya kuri cya giti, ntabwo ubugingo kubaho by'iteka ryose bimubikiwe. Ntabwo azinjira muri Yerusalemu yera, ntabwo azatura muri uriya mujyi, bityo ntazatura no mu isi nshya. Ibyo bintu rwose tubyirinde. Kandi hari n'abandi ngo bagira ibyo bakuramo. Uyu munsi wa none dufite abantu bafite ibintu bakuye muri Bibiliya, dufite amatorero n'amadini nabikomojeho mu kanya, bagize ibyo bahindura bakagira ibyo bakuramo. Harimo n'abadakunda ko n'ubuhanuzi bubwirizwa, n'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe ntibashake ko bubwirizwa, ngo kubera ko ngo bukura abantu imitima, ngo butera ngo buhungabanya abantu. Nyamara tugomba kububwiriza, kubera ko ijambo tubona ku murongo wa 3 w'igitabo cy'ibyahishuwe igice cya mbere, iri jambo ry'ihirwe, beatitude, tubona hariya iravuga ngo hahirwa usoma amagambo y'ubu buhanuzi. Kubera ko igitabo cy'ibyahishuwe cyari cyaragenewe kujya gisomerwa abantu mu ruhame, abantu bose bagomba kubisoma bakitondera n'ibyanditsemo, kubera ko igihe ngo kiri ryari, kubera ko igihe kiri bugufiya. Umupastor umwe, abapastor babiri barahuye ari inshuti, bari baravanye kera nka mugenzi wanjye Rugambwa ahangaha. Nuko bahuye, bari baravanye nyuma baza kuburana, nuko bahuye umwe abwira undi
burya rero habaho abantu bagandisha abandi, no mu murimo w'Imana hajya haboneka abagandisha abandi. Ahambwe ati ubu rero ujye kumbona ntabwo nyibwiriza ibyo kugaruka kwa Yesu, reka ibyo narabisezereye sinjya mbibwiriza kubera ko abizera banjye ntabwo babikunda. Kubw'ibyo rero nunaza no kubwiriza iwanjye, Imana ishimwe ubwo pastor atambwiye ibyo mbwiriza, nunaza no kubwiriza iwanjye ibyo bintu ntuzabivuge ndabiretse kuva kera cyane. Nuko ati ndati genda bibwiriza, urabibwiriza ati ndabyumva ufite abanzi benshi mu itorero. Umva narakubwiye kuva kera tukibana, kuki wikurira abanzi muri uyu murimo, kuki witeranya n'abayobozi b'itorero ukababwiriza ibintu badakunda, ibyo bintu ubishakaho iki? Nuko ndaramubwira ati umva reka nkubwize ukuri, njye impamvu mbibwiriza, mbibwira abantu bose uko biri, mbwiriza Bibiliya ukwiri, kugira ngo Yesu naramuka agarutse nyiriho hatazagira umwe mu bizera banjye unyitakana uvuga ngo ibi ngibi kuki utabitubwiye kandi byari iby'ukuri kandi byari byanditse muri Bibiliya. Ndabibabwira ahasigaye bizagenda uko bizagenda, sinshaka umuntu uzanyitwaza ubwo azaba agiye gushya mu nyanja yakubura. Bamwe bakuramo amagambo muri Bibiliya nicyo nashakaga kubabwira, abandi mu gihe banongeraho. Uyu we rwose uriya mupastor wamushukaga we yari yarakuyeho amagambo y'ingenzi. Nuko Yohana arakomeza kandi ati uhamya ibyo aravuga ati ye ndaza vuba. Uyu ni Yesu ateye kashe kuri iriya isezerano ryatangije ngo ndaza vuba, aravuga ati ye ateye kashe rwose, kandi n'igitabo cye aragishinganishije agihaye copyright. Ni ukuvuga ngo nta muntu ukwiriye kugira icyo yongeraho, nta kintu akwiriye kuvanaho. Arangije atera arasinya aravuga ati ye ndaza vuba. Uhamya ibyo aravuga ati ye ndaza vuba. Nuko Yohana amaze kumva ayo magambo aravuga ati amen, ngwino umwami Yesu. Ese murifuza ko Yesu yagaruka? Bangahe bifuza kuvuga nka Yohana? Inkuru ya nyuma nsoza, umubwiriza umugabo umwe ngo yarari kumwe n'umwana we w'umuhungu, barimo bagenda, hanyuma imodoka iratoboka. Imaze gutoboka ipine, ajya gukoresha ipine, abwira umwana we amusiga ahantu ku iduka, bari mu mujyi umwe. Arambwira ati sha sigara aho ngaho ngiye gukoresha ipine, simbasha kukujyana, ndaza kugufata nindangiza. Nuko umwana asigara ahagaze aho ise yamubwiye guhagarara. Nuko umugabo agiye asanga imodoka ifite n'ibindi bibazo atatekerezaga, ku buryo byatwaye igihe kirenga isaha. Ariko uwo mugabo amaze kubona bigeze muri uwo mwanya atangira guhangayika yibuka ibya wa mwana we yasize. Tinda bigenza n'umwana wanjye nasize hariya, ese nabura, ese narangara birabigenda gutakagira abantu bamutwara. Nuko ubwo yari amaze gukora ibyo ngibyo asubirayo. Ahageze asanga akana karacyahagaze hahandi ku iduka yakabwiye guhagarara. Nuko ahageze, nuko aragafata akinjiza mu modoka, afite ikimwaro cyinshi. Arangije akabwira ati burya tujya dutinya n'abana, hari ababyeyi bajya bagira isoni imbere y'abana babo, cyane cyane iyo babakoreye ikintu kidashimishije. Atese ntiwigeze uhangayika kugira ikibazo wibwira yuko papa wawe yagiye akagusiga? Nuko akana gahita kamusubiza kamwenyura gatoya, ntabwo nigeze mpangayika na gatoya, nari nzi ko nurangiza gukora ibyo ukora uri buze guhituza kunsanga ukaza kuntwara. Nakomeje kugutegereza, ndategereza, hagarara aho wambwiye, nkakomeza kureba aho uza guturuka kugira ngo ndebe kuza, hanyuma duhite dutaha. Nshuti zanjye ndagira ngo babwire yuko uriya mwana wari wiringiye umubyeyi we, dukwiriye gutegereza twihangana. Muntu wese uhuye n'ibibazo, uhangayikishijwe n'ibibazo tubona muri iyi si, uruhijwe n'urushako, uruhijwe n'urubyaro, uruhijwe uhangayikishijwe n'ibibazo tubona birimo n'iki cyorezo cya COVID-19, bantu bafite ikibazo cy'urukingo rwa COVID-19, kuko abantu benshi bararutinya cyane. Ndagira ngo mbabwire yuko ibi ntabwo bikwiriye kuduhangayikisha, ahubwo icyo dukwiriye gukora uyu munsi mu gihe dutegereje ni ugutegereza aho papa wacu azaturuka, ni ugutegereza aho umwami wacu Yesu Kristo azaturuka. Yaratubwiye ati ndaza vuba, ntabwo nzi igihe azazira, icyo nzi cyo nuko ari bugufi. Ntabwo nzi isaha y'umunsi, niba azaza saa sita z'ijoro cyangwa se azaza saa sita z'amanywa, gusa icyo nzi cyo nuko ari bugufi. Ntabwo nzi igihe cy'umwaka, niba azaza ku muhindo cyangwa se niba azaza ku mpeshyi cyangwa se mu itumba, ibyo simbizi, simbyitayeho. Icyo nzi cyo nuko ari bugufi. Ntabwo nkeneye kubara iminsi, ntabwo nkeneye guhangayikishwa n'ibyaduka, gusa Yesu nzi ko ari bugufi. Icyo nkwiriye gukora gusa ni uguhagarara aho yambwiye guhagarara, ni ukuguma mu byimbo ngategereza gusa, ubundi nkavuga nka Yohana ngo ngwino mwami Yesu. Ubuntu bw'umwami Yesu bubane namwe mwese. Amen. Data wa twese uri mu ijuru, Mana ikomeye, nyiri ubutware bwose, duciye bugufi cyane imbere yawe kugira ngo tugushime, tugusingize, tukuramye kuko bikwiye, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mwami Imana, urakoze kubw'imigisha uduha, urakoze kuturinda,
umwe muri iyo migisha ni ijambo ryawe wahagurutsa abahungu bawe kugira ngo baritambutse bafite imbaraga. Turanyuzwe uyu munsi, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Mana yacu, tuje imbere yawe rero tugusabye umugisha wawe Mana, itorero riha umugisha, abizera ubaha umugisha, tumurikishirize mu maso yawe, turebe neza, uduhire muri byose kugeza ubwo uzagaruka, uduhe kukwitegura, nugaruka tuzagusanganira. Urakoze, tugenda imbere muri iki cyumweru dutangiye, uzaturinde, uhire imirimo y'intoki zacu, kandi ukomeze kuduha imigisha mu buryo bwose, n'imiryango yacu n'inshuti zacu n'abacu bose aho bari hirya no hino. Urakoze, ibisabye duciye bugufi mu izina rya Yesu, amen.